Nyirasenge yishimye bitavugwa, gucyo ngaho ubonye igitangaza, dore Nyagasani yitamuruye seka, numva ndi kure y'amakuba, naho nyamunsi yari itangiye gukomanga. Karabo keza wansekeraga ngatwarwa, umucyo wamurikiraga umwijima ugahunga, wari umwami utetse iyo mu mutima, nizera ko umunsi umwe tuzibanira, nkibonera ibyo wansezeranyaga, ntanasiba guteta, nkicyurira uwo munezero, mbese yari ifunguro nahoranaga. Wari isezerano ryanjye ukiri iwanjye, uturirimbo dutuje utuzi twose, ngasinzira nimvira tumwe dutuje, numva ntawaguhiga mu bintu, bose narabataye ibishanga, mbona yari nk'amashara ntashakaga. Wari ingera bino bose mbona ubarenze, wari igitangaza mbona ngatwarwa, twahuza amaso amasoni akuzura isura, numva ari wowe dukwiriye kujyana, ubwami bwacu bukaba igitangaza, bose bareberaho bagafata amasomo. Sinari nzi ko amaso y'inyana mu ruhongore yahinduka imirabyo burya umutuku urera, sinari nzi ko inseko yaguturishaga wayihindura induru ku mujura, sinari nzi ko amaribori yaguhindukira inkovu, ukagenda ubudasubira inyuma bambe. Urukundo ni nk'ibisazi bigufata kuyobora bikanga, urukundo ni ikiyobyabwenge iyo urubuze nturyama, urukundo ni baringa iyo uwo wakunze yagukinnye, urukundo ni intambara isaba kwitanga, urukundo ni nk'umugenzi wasuhutse, iyo rushatse ruragusezera cyangwa rukagenda nk'abagesera nta gusezera. Iminsi ihinda inyuzwe nawe rwose, mbona ntawe muhwanyije ubupfura, unyereka ko ari njye dufatanyije urugendo, abandi bose ushyira ku ruhande, mberewe no kuba muri uwo munyenga, kumbi naganaga mu nyenga y'umuriro ugurumana. Icyizere naguhaga cyatumaga mbona ntaho wajya, n'igihe nabonaga wabishe nkarakarira isi, ni n'ubundi birasanzwe ibi biraza gushira, kumva umukunzi yahindutse kera niyo amaso ari mu rukundo atabasha gutandukanya amata n'umuyenzi. Nuko umutima wagiye ngo usigarana nk'ifoto, hagira ikosa ryikuza ukabisha nk'isusa, udashaka ko twabicoca nka mbere ukinsanga utifuza icyadutanya. Utangira kuyagwiza uyatondekanya, ikiganiro cyacu kigahinduka impaka zidashira, imbabazi zidasibira mu kanwa kanjye ngo ndebe ko wangarukira tugakomeza ibyacu. Nibwo nakangutse mu gitondo nkumbuye urukundo, ntiyaraye n'aba atamvugisha yerekana umva uko amerewe, mpingukira ku butumwa bungana nk'igitabo, uhera ku by'urugendo rwacu ko twahuye, umwarabiko amakosa atabarika, uti rero burya narihanganye bihagije, igihe kirageze ngo mbeho ntuje, iby'urukundo tubyimuke, ndumva nshaka kubaho mu buzima bwanjye ntawe umpangayikisha. Uko niko uwo nakundaga cyane yansezeyeho, numva nsigaye mu icuraburindi, numvaga ari we kinege isi ifite, umutima numva uratabutse, umwijima winjira ubwo. Igikomere cy'imbere igisebe cy'umufunzo, urukundo ruba intambara ntakibashije kurwana, ntega amaboko nti n'ubundi warawujyanye uyu mutima, aho kunsiga ubu nsamba nawo witwarire, ariko yari agahinda kari kandenze. Kubaho mu buzima nta mwaramutse ibyo ndabimenyereye ni ifunguro, ariko agahinda wanteye ntikamvamo, uko bukeye ndora intambuko yawe, imwe watambukaga unsezeye utashye, none uzaba atashye ndabakumbuye abo nitaga umuryango, nawe mabukwe nitaga mama mbona nta cyaruta umwana wawe. Ya foto udutembera nta na bombo, mbese twikinira nk'abana bato, mama agufata nk'umwana mu rugo, yagukumbura akambaza amakuru yawe, wari icyizere cyanjye none warimutse nta kundi. Icyo gicu kijya guhinduka habanje imirabyo, umuyaga mwinshi wari uje utunguranye, ahari mwiriwe hahinduka intonganya, nakubaza ntuyu ni muntu ki, uti ni inshuti magara ntunsige, ni bimwe ubona ku mbuga tuba dutwika biraho biraho. Nyirandakuzi nimutahana ubukwe, genda ubeho uko wahisemo, ubuze uko agira agwa neza, wenda bwaba umuntu wanyerekaga, uko wambwiraga ko tuzabana twishimye, ujya uzabikorera umwana wundi, utarabivunikiye n'ubundi nta kundi. Ndabizi byari bigoye kubyumva, numva rwose ntaho nsigaye, ibyanjye ari mu ruhotebuka nashaje, gusa kuri ubu ndakomeye, nasobanukiwe ko burya buri kirenge kigira inkweto yacyo, n'ubundi nakwigera gutankwiriye, gusa natinze kubimenya. Yewe ntimba imbungamahunga, umucunguzi wanjye araje ngatura ahatuje, aho azaryama akaruhuka, aho azatuza imbaraga zihoraho zigakora, nasobanukiwe ko burya kubara bihera ku busa, aho yari amashuri naciyemo, ngo menye agaciro k'umuziranenge ugiye kuza mu buzima bwanjye. Urwandiko ku mukunzi wanjye, waje ukenewe mukunzi mwiza, burya umusozi udatembanwe n'isuri, ntumenye niba warema inkangu. Narakangutse, narasobanukiwe, burya nyuma y'ibibazo haba ibisubizo, na nyuma y'urwango haba urukundo. Umunsi nzakosa uzambabarire. Intambara y'urukundo irwanwa mu bwenge, gushishoza bikaba ikizami cyiza. Igihe ni uburame bw'umuranga. Twe twahuye ntawe ubikeka, nizeye ko ntazongera kubabara ubwo ngufite ndakomeye.